Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bigera no kuri arrogance donc umuntu agakora ibintu kubera nyine kudahanwa akumva ko tout est devenu permis ku buryo nyine agera aho naho rwose yigamba akidegembya ubwo rero icyo nshaka gukoma gukomozaho muracuba mwese ngira ngo ikamuze y'umugabo wanjye nyakugendera nyine sense nashonga wishwe mu kwacumi mu kwezi kwa gatanu tariki ya cumi na gatandatu mirongo icyenda n'umunani rero burya twakoze komemorasiyo y'imyaka 24 yishwe sindaruka ku mateka ye cyangwa ku buzima bwe kugira ngo twarabigize kenshi hagiye haba ibiganiro byinshi cyamuvugaho yumvise no muri iyi nama izina rye reka tubyumva ribaye maso inshuro ebyiri cyangwa eshatu ubu nta kintu gisa nababwiye gusa nyine kugira ngo mbivuge nka nk'umupfakazi iyo wumva umuntu wakwiciye hashira imyaka 20 bakabanza nyine bavuga ngo ya sibo babikoze bakabishyira ku bandi n'abahutu b'intagondwa bari kumwe Nairobi cyangwa se n'abantu bibanye amafaranga i Kigali barimo kwiba byabaye byose birangoruka mwarayikurikiye kugeza ubwo umunsi umwe mu kwezi kwa gatatu muri 2019 muri uriya mwiherero barimo w'abayobozi nyine ibiganiro Kagame tugiye kubona kuva arabivuze ku mugaragaro rwose yigamba ko yamwishe ati rero tereyane zigomba gutukura hashize iminsi mike atangana interiviyu nyine muri ikinyamateka cya jenoside arizi ko ari ikintu kize nyine bakunda kumuhaga interiviyu cyane uriya arabyabisubiramo ndetse avuga ko yorogeretse nta kwicuza kandi ko abantu bose nyine bazajya yumva ko bagambaniye u Rwanda ukabyikana ni nk'umuntu ugikora ko kuri iyo bapfuye mbese nyuma yishimye rero nuko avuga ati ese ubundi mu muco wacu w'ikinyarwanda si ni mu Rwanda gusa n'ahandi hose iyo umuntu yitabye Imana niyo wamwangaga urenzaho umuntu yarapfuye niba hari n'ibintu mwapfaga naramwishyiriyeho ku kibazo yarateye nk'ikigihari kubera iki bantena kwita imyaka 21 irangiye bakangiye kuvuga ngo jonorogeretereye ukabyigamba ni ikintu gituma umuntu agera kuri ku rwego nk'urwo utagira ubuntu bwo kwirata ukumva rero ko ari igihe nyine mwavugaga kubera ko yakoze ibintu byinshi yakora byose ntawe uri mu ntabwo ajya abiharirwa yumva yuko tutemera avuga rero ni kandi yamunamwe niko mutekereza iki kibazo mu Rwanda kubona nyine aho umutegetsi ageraho yica yarangiza akabyigamba ati ntacyo bintwaye ati njyewe ati abarwanya cyangwa bo barenguru kuguramo niwe utanga nta nubwo wavuga ati ese uwo murongo utukura ni uwuhe ati nzabarasa ku manywa y'ihangu akavuga ati bivuge mu cyongereza ukabyivugira ngo in Rwanda we not follow rules we make choices dukurikira amategeko dukora ibyo dushaka noneho kandi ariko abo bitwa ngo komitente nari ibyo bihugu bikomeye nyine bifasha nk'uko abavuze nyine poroje yatukomojeho ambasade y'ubusudani kera n'ubu mbese na ito za baragende na maze kubivuga kuko abana ntacyo bibatwaye hari igihe agira akanya gato akazi cyaje ni ariko hashira iminsi mike business as usual continues bakamu agakorana za feri bakagira bate ukavuga ese ibi bintu qu'est-ce qui nous fonctionne qu'est-ce qui nous va pas noneho ikindi rero ukavuga ati
Arimene kagame yishe benshi yishe yine ariko cyangwa abantu bari aho bari benshi bagira ngo abanyarwanda miliyoni barapfuye abakomani miliyoni barapfuye baracyapa donko ntabwo ari ekapeso yesi cyitwe ni ari mu wajya ariko tuvuge tuti hari nka situasiyo eshatu yigambye ku mugaragaro mbese kuba ariyo ko afite mu mani nk'aya mbere nyine byesuri ni yahabwa imana perezida
ziriya nyine tuwa efu fayiti furayiti furizi rwanda cyangwa se wibuke cyangwa se uhagare nyine makuke uhagaze aho ngaho mwavuga nyine noneho byoroshye nyenda madarasa twahawe umuganda bagiye kugira ngo abanyarwanda yenda bagucisha muri kiriya cyuma nyine cya sikaneri kireba mu mutwe ngo barebe icyo twifuza yenda iyi ni efu yazamo ya kane ya furido turashaka furido kugira rwose kwishyira tukizana mu gihugu cyacu mu buzima bwacu ariko rero ikibazo gihari esike turi pe yo gutanga yo gukora ibyo tugomba gukora gutanga ikiguzi kugira ngo tuzagere kuri iyo furido hari abizi nyine ko byinshi bikorwa ariko hari amashyaka hari za asosiyasiyo muri sosiyete zimwere gusa rero kagame aba yagiye yica nyine mu mbibi n'inzogero natanze uhereye ku mugabo wanjye ngira ngo naho ari ibintu bibiri nyine atashakaga ko ukomeza kuyobora kagame abantu bamagana ubwicanyi akora amabi akora ubonyura nyine uburenganzira bw'abanyarwanda ibyo bintu nyine ubivuze agomba kuba umwanzi agomba kuguma n'abantu bashaka kurenga ibyo kujyamo rero ngo nanabyifuje ibintu umugabo wanjye yazize icyo kintu cyarimo kubera ko nubwo mu rwanda iriya ngoma ya fpr kugira ngo ibintu by'amoko ntibikibaho ariko ko iryo turugu arabirisha nicyo kintu nyine kijustifiya ibyo arimo kandi akabicuruza nyine ku banyamahanga nk'uko bamwe babiguze bamwireze ku nyuma noneho nyine urabona za guverinoma nyine z'ibihugu by'i burayi no muri amerika kubera ko ari ibihugu by'imyumbati byaba shanduma nyine kuri kaka cyangwa se senta niza makisimumu we ni umuntu uhari amaze imyaka irenga makumyabiri kandi aracyahari n'ubundi yamaze kwiga nyine ukuntu iwabo bakora uko bihinduka noneho agakurikira nyine icyo kintu cya cumi kugira ngo ni terarongo yavuze muri interinasiyo ye ikintu wazi pensi nizi ni doroxida ikintu cya ignorance cyangwa se arese intelekitueli ushaka kumva amateka ya afurika angenerali cyangwa se amateka y'iwacu mu rwanda bagashaka nyine za narativu tubera kuzi hamwe nyine ese marikene abeza abari abo twakorana abo tudakorana ugasanga bari muri ibyo kagame yarabyumvise yarabimenye arabikora leveraging that nk'uko bavuga mu cyongereza ubwo rero nitwe noneho natwe tugomba kureba how can we effect the paradigm n'eshanu mpamvu paradigm kugira ngo ibyo agenderaho tubere natwe noneho twarambesa kuza nyine na metodoloji tube noneho sociye twese twapfo komasite transformesa aso palonda shiri ku buryo byatuma tugera kuri liberasiyo furidomu y'abanyarwanda iki cyo ntawe ukabikorera hamwe ibyo muri wishi sindashoboka abyemeranyije ukuri hari temanyaje simusiga zigaragaza ko yamugabo yavuze umwiherero sibyo nandi ikinyamakuru akimera ko ariwe mwishi none we yiyemereye ubwe ategere ishi sindashoboka wohereza umurongo umurongo wari woreze uri imana uri kwicara uri iki inshuro ebyiri rwose byemera nimutege ikirego rwose mutege ikirego runonamwe mutege ikirego rwose niba mutege itanga ni ukubereka mu gitanya nyuma bacyanga imizi bivuga ngo ariko bacyanze ariko mu gitanya mvuga iki kibazo kigeze rifite mbese bari barahari nyine sendashonga bamukiye muri kenya n'ubu baza niho rwabereye rurangira nyine abo bari bafashe barabarekura gukora ko ntabwo aribo bari barabikoze ariko rurangira rutarangiye kubera ko nyine muri urubanza na ruriya rwa kena iyo bataragera ku batarafata nyine abishe umuntu rubarukira aho ngaho kugeza nyine hazaje izindi mvura nuko iyo urubanza rurangira muri domine aya mufata w'ibihumbi bibiri na rimwe jije nyine yavuze ati abo bazanye imbere y'urukiko noneho abatumiraga nyine abandi mategeko bari bahagaze bashoboka nyine baka yuko haba izindi resitatiyo noneho umucamanza bwa kenya buravuga
uwo bavuga bashyira imbere mu majwi ubu ngubu ufite igihe muri domine Kagame yari amaze kuba perezida w'igihugu yaherukije kuri mu pasitori muri domine twese twahise twandika niwe wacungakira nyine perezida wa kenya na minisitiri w'abaminisitiri wa kenya na porokureri nyine diregisiyo de perezidansi wa kenya kuvuga yuko kubera nyine ibyo bintu bishya byinshi Kagame ubwe nyine yiyemereye yuko ndetse asaba perezida yarabikoze kuko dusaba yuko haba hagira igikorwa urubanza rukagira nyine rugafungurwa akaba yazi kuko ntabwo bashyize mu mwanya w'ubusire neza byari nyine kubura Thank you.